Mwene baruku itabi ryinshi inzoga nyinshi ubugome bwase bwari bwaramukukiyemo kubera kurara hanze kubera amashereka yamaze konka y'ubugome buturuka kuri ise ndetse n'amakimbirane yabonaga mu rugo nibwo yagize gutyo aravuga ati ngiye papa nzamwica afata icyemezo aragenda agura inkota umva umusore wagiye kugura inkota kugira ngo yicase ibyo aza adusangiza nashakashakishije amafaranga muri bwa buryo bwo kurara mu myaka y'abandi ndayikura nshaka amafaranga ari udukota twabaga niba tukibaho simbizi kabaga gafite ikirindi gacyaye impande zombi kakagira ikirindi ku buryo ugafunika kafunitse gatoya babicishaga amahene keri iyo ngiyo kabaga gakozwe mu gakozwe mu cyuma nyine ubwo urumva ka sinagasobanura gute urabona gakwikiye mu giti bagacukura bakinjizamo agakota ku buryo gatwara ukagira ngo ni agati kafunitse ariko arakuma katagaragara karakuma kagaragara ari icyuma nicyo rero naguze mu isoko ngishyira ku ikabutura nambaraga nahawe na nyiri restora igihe yanyirukanaga yikoboye itukura Ese yakwirukanye guhembye ubundi? Ntabwo yamembye ko ntarinzi se ku kwezi kwarangiye ngo mpendeshe. Ntiwaruzi kandi waramaze umwaka n'igice. Umwaka n'igice. Iyo bona guriye byabaga bikunyuze. Kurya gusa nabwo se ukuntu naryaga. Wazagiye kumuhembesha se. Bafataga umva bafataga ibitoki bisigaye byatemye umuceri washiririye ibirayi byatemye bakaza bakambwira bati ushyiremwe mo ibinyama isopu y'inka urabona iriya ubundi hari icyo bita boyiro ariko iriya boyiro iba boyiro kubera ko bashyizemo ibirungo iyo rero iriya batogosheje bagashyamo umunyu ubundi yitwa isupu ni nk'isupu nyine nibyo bampaga ngo shyire muri bya bindi bisigaye ubundi nje kubera ko nta kundi nari kubigira Nkarya nyine ukarya ibyo guhembesha ukabyihorera sinari nzi ngo ukwezi niki sinari nzi ngo umunsi nabonaga ariko ugatekereza uburyo mama wawe ababazwa naso oya ubwo bivuze ngo uko mama kubitwa nahoraga mbyiyumvamo ko mama ari gukubitwa naba ndi mu rugo numvaga mama nabonaga mama ari gukubitwa naho yaba atari gukubitwa nabonaga ari gukubitwa kubera ko ari byo byankukiyemo Nabo nabari baganjyanye ntaga ni gahe cinyamenye ati papa na nkwica ne ku kari gukubita mama uza kugura imuse rero yishira uza gushyira inkota rero yishira ku nayishizemo wambaraga ikabutura se cyangwa wambaraga igikanzu ikabutura icyo gikabutura bampaye eh urayiguru uravuga ati unyishireho kwica data dora kaga papa yabonye bantu mu nyumba data yararwanye ndamanuka ngiye kumutera inkota najya kuyimutera nagakuye gutya kuko kabaga karaho najya kumutera gutya bikanga nageze inkota papa ishure eshatu papa wakubyara wamugeze inkota inshure eshatu papa umbyara yasinze ari muzima yarwanye yarwanye ari kurwana arwana na mama cyangwa arwanaga n'abandi agakubita babonye bose mu bandi yabaga ari intama ariko karande zero yari mama wawe umva sinzi n'impamvu mama yabyaraga urumva ndo wa gatatu ndi muri ibyo kandi nabandi inyuma yanjye urumva ari umunani nibaza ubu njya nibaza mama ariko abagore rwose bakunda abagabo ntako mujye mwihangana mwa bantu b'Imana ngo Imana izabagirira neza bajye bihangana noneho rero nihute uko papa rwana ndibuka finali ajya gupfa yarambwiye ngo nimpfu muzimu wanjye unkubise kenshi namo yamfashe nyine namukubise gutya ushobora kuba ukubise umuntu agahita arekura icyo yarafite akakwiruka akagufata aramfata arambwiye ati unkubise kenshi nimpfa umuzimu wanjye ntabwo uzamukira abaragutongeye arantongereye ubundi finali ajya gupfa yarwanya ari nko ku wa gatandatu
nibwo ntekereza kuko bwacyaga ba abantu bajya mu misa arwana ariko wa gatandatu arwana na mama mu gitondo cya kare noneho nari mfite mukuru wanjye baduhuruza bavuga ngo mama wa mama papa wa wanyagiye kwica nyoko urya ibintu ndashimira imana papa yapfuye atari yica mama ariko buriya byariho ari nk'iki gihe wumva ngo abantu abagabo bari kwica abagore abagore bari kwica abagabo ntekereza ko na mama yari kugendera muri ibyo cyangwa akaba yakwicwa ariko ndashimira imana ntiyapfuye papa yishwe n'indwara nuko nange sinamwishe kandi muri uwo musa rwana kubera ko jyewe nabayeho mu buzima ubwo kutaba mu nzu no kuba mu ntuza narwaye n'amavunja urumva umwana uba nk'uwo gutyo arwara n'amavunja akarwara inda ndatwara zihekenye ndatwara ziriye twagiye duhekenye nduka yifata turandiye nange reka nkurye kayitikiza ryinyo nuko ndakwishyuye twarwaye inda turwara amavunja tubaho mu buzima gutyo bwo kutoga urumva umuntu utoga utagira abaho gutyo noneho rero yarwanye rero ari tumanuka dusa nk'abantu bagiye gutabara mama ngo papa atamwica yasohotse yamusohotseho yiruka nk'afite itindo cyangwa ari icyuma mu cyaro bakoraga kimeze nk'ikitindo bacukuzaga ibyobo kuri abantu bo bakaga inzu z'ibiti hari icyuma bacukuzaga ibyobo kugira ngo bashinge mu igiti yagisohoye mu nzu yiruka kuri mama agiye kukimutera ngo amwice mukuru wanjye yaje yiruka kuri papa aramutera mukubita hasi nanjye nturuka inyuma ndaza mwicaraho ngiye gukura inkota ngo mujombe ukuboko guherayo ukuboko kwawe mbaza ngo ese niki cyaguhejejeyo warazamuye gutya kumanuka biranga kubera ko yari sonyine ntibyagukunda naje kumenye kubimenya imana yampaye amakuru yarambwiye ngo ninjye wanze ko wishyiraho amaraso y'umubyeyi nanze kamaraya makuru maze gukiza cyangwa maze gukizwa yarambwiye ngo nije wanze ko wazishyira amaraso yiki ariko we wari wamaramaje njewe iyo nyibibasha nari kuyimutera uramanura biranga kandi ufite umuhigo wo kubikora ndakubwira ngo nibazaga ikintu kizamwica niyo nzira numvaga ya nanyuramo kujya ngapfa tubona amahoro noneho mama yahise yahukanira kwa musaza we yahukanye natwe papa arongeye ambwira rya jambo riva ngo nimfa umuzimu wanjye ntuzagira gute ntuzamukira arongeye ararimbwira ndamubwira ngo ntinyu uri muzima umuzimu wawe se niwe uzambasha ariko abantu batazi imizimu irakatsinda uretse kristo wenyine ukuvanayo umuzimu urakatsinda mbifurije kutazahura nayo muragahure na Yesu ntimugahure n'imizi muragahure n'Imana ntimugahure n'imizi amen amina amen yo haleluya muzahure n'Imana ntimugahure n'imizi Imana kuko yabakiza byose ariko imizi muye cyayize icyamuzanye n'ukwicanye noneho rero nayise ubwo mama yahise yahukana natwe turigendera bukeye bwaho nko ku wa gatatu wenda niko ntekereza baje guhuruza mama bamubwira ngo umugabo wawe yarembye ku wa gatandatu bamujyanye kwa muganga muri icyo gihe basuzumye bashatse uburwayi arwaye amakuru mfite nuko bamusanganye ibibyimba 20 ku mwijima papa wawe kubera ibya bitabi no yatangiye kunywa akiri mutoya ubwo nakarande nyine satani ntaburi ibindi birwara agenda azamura gutya kugira ngo yice umuntu kuko n'icyo cyamuzanye no kwiba no kwica no kurimbura aragenda arwara ibibyimba 20 ku mwijima kandi ibibyimba byo ku mwijima burya nk'ibyo ntibibaga umwijima sinzi ko wabaga ibibyimba 20 nta byumweru icyo kibaye cy'ukuntu twari naringiye kumwica nta byumweru bibi byashize mama urumva yatashye agiye gukurikirana umugabo muri iyo minsi ararembo ko arembye tuza kwakira amakuru yuko ibya papa byarangiye n'urwo rupfu rwishe n'urwo rupfu papa yapfuye mumbaze
ibyo bibyimba 20 byari biri kumwijima yaguye aho bita ikibogora ngirango urahaza ntumbaza aho byaturutse ntumbaza icyabizanye ariko jyewe umunsi apfa niriwe nakoresheje umunsi mukuru kuko wumvishe baranambiye ngo papa yapfuye ati oya murambe nabwira ati papa yapfuye yagiye netuzongera kumubona ati yapfuye ukuzi bashingu umuntu apfa bakamushingura ntazongera kugaruka ati ntazongera kugaruka yapfuye uzi ikintu cyambayeho nagiye mu gaseta Ubura itabi ndababwira ati ubu ngubu rero munsure papa yapfuye njya hariya babagira ingurube ndababwira ati udukoco twose bwa bukoco sinzi niba ubuzi bukoco buriya hari amavuta y'ingurube bafashe bakabyaza mwandi twa tunyama dusigara twashiririye nitwo bita ubukoco ati mu bumpe ngende noneho ubugura se noneho abambonaga bose baravugaga reka tugisure se yapfuye bamaga nyine ubukoco mu buryo bwo kunsura ko yapfuye niriwe nishima ngo papa yapfuye mu kimbo cy'amarira cyo kujya gushyingura so wowe wakoresheje ibirori akada nuko jyewe nuko niriwe nuko nibereyeho noneho urabizi ko iyo umugabo apfuye bakora ikiriyo mu gihe batari bamushyingura wenda bacana umuriro natashye mu rugo ngiye kureba nyine abantu bahari baje ku kiriyo ndaharara mbona ntatikuribaye mbonye ntatiku naravuze tubanza koko yapfuye ubona na mahoro mbona mama ntakubiswe ubona umunsi ntavuga tubanza wa mugani yapfuye wemejwe nuko yapfuye bwije ubona nta kibazo cyabaye cy'intambara ubwo twaraye aho ngaho bacanye nyine mbona nta urwanya ndavuga tubanza wa mugani yapfuye kuko apfa nyine barabimbwiye ariko yapfuye apfa sinari impari bakunzi mwarimu duteze amatwi ni ukuri turacyari kumwe kuri kamera ariko turagira ngo tubabwire ko nyuma yuko uyu mubyeyi atesheje abana umutwe mu rugo bamwe babaye imbobo abandi ntibagira amahirwe yo kujya kwiga abize bageze mu ishuri babura ubwenge kubera ko bari bafite ikibazo cya se watumaga ntibabonaga ibiryo kandi bihari nyina yarabitekaga isaka bimena isata bimena akarwana n'umugore we bajya kuryama induru zikavuka kugeza ubwo umwe mu bana be ba gatatu umwana we wa gatatu avuga afata icyemezo cyo kwica ase ariko amahire ntabwo byarangiye amwishe ahubwo byarangiye se yishwe ni indwara yicwa n'ibibyimba haryo hatubwiye bingahe bamusanganye 20 bamusanganye ibibyimba 20 kumwijima nubwo yarayize icyifuzo ndetse n'umuhigo cyo kumwica akajya no kugura inkota ariko byarangiye se yishwe n'umwijima turaza kugaruka mu kanya atubwira uburyo yaje gukizwa nawe karande zase cyangwa imico se yari afite ntimukurikirane turagaruka mu kanya mu gice cya 4